ibirenge bigenda habona amatara yaka hamwe na hamwe suzuma niba uyobowe n'Imana kuko aribyo bizakugeza mu ijuru. Ijambo ryawe Mana nitabaza ry'ibirenge byanjye, twemerere tugerwe nawe, twandike amateka meza tuzibukirwaho ubwuza buje kutujyana. Ijambo ryawe Mana nitabaza ry'ibirenge byanjye, twemerere tugerwe nawe, twandike amateka meza tuzibukirwaho ubwuza buje kutujyana. Yesu yatuvuzeho amagambo akomeye ati turi umucyo w'isi yose, suzuma niba uyobowe n'Imana ukugendera mu mucyo ntazitara. Ijambo ryawe Mana nitabaza ry'ibirenge byanjye, twemerere tugerwe nawe, twandike amateka meza tuzibukirwaho ubwuza buje kutujyana. Ijambo ryawe Mana nitabaza ry'ibirenge byanjye, twemerere tugerwe nawe, twandike amateka meza tuzibukirwaho ubwuza buje kutujyana. Yesu umugeni niwe uragira umukumbi, kandi niwe jambo ry'Imana yacu, uwayoboye naho yaba umuswa nayoba, kandi niwe nzira y'ukuri. Ijambo ryawe Mana nitabaza ry'ibirenge byanjye, twemerere tugerwe nawe, twandike amateka meza tuzibukirwaho ubwuza buje kutujyana. Ijambo ryawe Mana nitabaza ry'ibirenge byanjye, twemerere tugerwe nawe, twandike amateka meza tuzibukirwaho ubwuza buje kutujyana. Ijambo ryawe Mana nitabaza ry'ibirenge byanjye,